Imana yo mu ijuru yakubona mbona irambwiye ngo mbabwire ngo ibarinze inkuba. Hari ikintu Imana yo mu ijuru yavuganye nanjye. Hariho ajya kubona mbona hariho ikintu ugikera mu rugo, hariho ikintu cyiza kikamera nk'aho kigukubise amaso yawe akamera nk'aho atari kureba. Imana yo mu ijuru ibahoye umwana wawe. Umwana wawe hari ibintu ubona yarenze azi kujya ku ishuri gitondo. Hari ibintu yarenze bihora we usigara ku budasanzwe.
igikora ukumva ngo Mana ishimwe. Imana umugisha bose batandukanye bashimwe. Haleluya. Kandi koko hari ibyo Imana iba yarakoze tukabibosha n'amaso yacu. Maze iminsi mbwira ngo Pasara n'ejo namusenge muri telefone yanjye ntabwo byari byoroshye akaraza ahanani nanjye nari naniwe harabona ari mvuye twari muri veye dukora veye nijoro sinigeze ndyama sinigeze ngo igana sinigeze na korali ndagenda mu murimo ntabwo woroshye sanga urugo rwuzuyemo abantu benshi ndakora mvuga Imana irashoboza mbona nasha amahoro yihera mu rugo kandi sanga umukobwa nawe yarembye yaraza ahanani ndamusengera kuri telefone ngira n'ifere bagiye kumuteza umwuka w'ibisazi ari kwiruka bamufashe aryamye ahantu y'iborosa yipfukiranya ahantu hose ariko ndasenga n'abamushaho telefone musengere ndasenga Imana irabogora kandi irategeka igira ibyo ikuraho ndetse ku munsi atari kubasha kugera ahandi Imana ishobora yahageze. Amen. Nabwiye Imana ndananiwe rero kuva ijoro ryose nakoze umurimo wose sinigeze ndyama ndananiwe ariko ndakwinginze ukora umurimo ukore n'Imana mu gihe ngerageza kandi kumusengera wanje n'umubyeyi nawe nabona byari byoroshye Imana uyu murimo nagoro niyo mpamvu narinde mu Mana umunsi nageze wawe nzabigushimira. Haleluya. Kubera ko byari umwana w'umuntu imbaraga zarangira muri njye ariko Imana sinzi uburyo ukuntu ibigenza muri njye ikomera ikabizindi imbaraga. Haleluya. Sinzi uburyo ukuntu ibigenza kandi abantu musengana barazi shobora gukora umunota umwe naniwe undi muntu tukabona ndongeye undi muntu mushaje niyo mpamvu urabona ingera mu ijuru nzabishimira ibyo. Haleluya. Nzabishimira ibyo ngibyo igiye gukora muri njye. Yesu yigeze yajya ku musozi abwira Imana asezeresha ko bari ngo Mana umubiri uranze ariko umutima urakunze. Haleluya. Bivuze ngo arageze mu gikombe naba cyari kitoroshye yageze mu gikombe ariko ibara urupapuro rumanitse imbere avuga ati noneho birarangira gutira umuntu ariko asenga isengesho ngo Mana uyu nguyu uranze ariko umutima urakunze. Haleluya. Nanjye hari umubiri wanga nkumva nyine ndi umuntu ijana ku ijana Imana rwanda rwose mushaka ukuboko kurababara ndapfa ndababara ndasonza ndarwara nk'uko nawe urwara. Amen. Haleluya. ariko uko Imana ituye muri ibyo bitandukanye yenda n'ukundi ariko ntange ndi umuntu ijana ku ijana. Yesu rero ijambo tuvuga ngo nawe yaje mu isi afite umubiri ijana ku ijana afite umubano ijana ku ijana. Haleluya. nawe yarasonza araho yageze atuma abigishwa be aricara ahantu ku kagezi ategereje ko bajya guhaha ibyo barya. Haleluya. ahageze mu gihe agitegereza abigishwa be haza umugore w'Umusamariya aramusatima umugore wambaye amazi yo kunywa. Haleluya. bivuze ngo Yesu nawe umubiri umaze kunanirwa kandi arakeneye kurya iby'umubiri. Imana ishimwe. Amen. ariko icyari kirangije inshinga cyangwa se cyari gitumye yicaraho icyo n'ibindi cy'umugore ko arabisharemerewe ajyaga ajya kuvoma abantu bose babanje kuva ku isoko bakuze bihagiye bameze neza bitewe n'ikibazo yari yikoreye ariko Yesu uwo munsi abasha kugira ngo ahicire kugira ngo urugo rw'abohowe kandi yarabohowe Uwiteka ahabwa icyubahiro. Amen. abigishwa bahindukiye basanganije ubutumwa bwiza baza ngo umwigisha tuguhe ifunguro ati we afite ibyo kurya byari bihagije. Haleluya. kuko byari bihagije umubiri we kuko uwari umuhaga ari utumye asonza yari amaze kubona muri amasaha ya saa sita. Imana ishimwe. Haleluya. nabo Yesu rero azamusange kandi uyu munsi aguhaze ubuzima bwawe. Reka twigire mu ijambo ry'Imana rero umwanzi n'ibihe ni amasaha nayo badufata ariko ari igihe bizasobanuka byose. Amena. nyuma y'igihe si igihe. Amena. ari igihe bizasobanuka byose. muri igihe yavuze ngo ihangane igicuku utegereze igitondo ngo ko yabwitabika amaherezo zagira uteyemwe usanga. Amen. twihangane igicuku utegereze igitondo ari igihe kimwe tuzagira uteyemwe tuzaba natwe turi gusimbuka mu gihe mbere. Haleluya. Tugereze icyubahiro Imana. Amen. Haleluya. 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 Ufite Imana uva gusenga ukabona nijoro. Ufite Imana ibasha kuturengera bikamenyekana. Amen. abantu bose banigira neza bijya kwiteka n'ibintu. Amen.
ibarinzi inkuba, ibarinzi inkuba, ibarinzi inkuba. Muri uku kwa kane, musenge neza, musenge neza. Hari ikintu Imana ikoze ku buzima bwawe. Amen. Muri uku kwa kane musengemo neza, hari ikintu Imana ikoze. Ariko kugitangira, muri uku kugitangira, ufatira amasengesho kuko umuntu ugiye gukorana ntabwo yoroshye. Imana yo mu ijuru musengemo neza, nanjye nzabafasha. Hari ikintu Imana ikoze. Kandi muzatanga intsinzi, muzatanga intsinzi. Hari ikintu Imana ikoze ku buzima bwawe. Amen. Haleluya. Kuko urubanza rwawe Imana yarurangije. Amen. Yarurangije. Amen. Uzahagara nawe ushima Imana, abantu bose bazatanga. Haleluya. Abantu bose bazumvise. Kandi hari imiryango wakuvuyeho irakugarukiye. Uzashima ineza y'Imana. Haleluya. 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 Kwezi icyubahiro. Amina. Amen. Basisenga neza mu kwezi kwa gatandatu kwa munani. Imana ije kuturinda. Hari uburyo bundi mbona bajya gutunguza mu kutangaza. Amen. Haleluya. Ariko kubanza umuntu ngo ujye gushaka ikindi kintu cyane mu gikuraho. Ntabwo wamuze icyo uvuze ugasa umuntu ese ko ajya isateje ikindi kintu kinavuze. Ari igitangaza Imana gukora ku buzima bwawe. Amen. Wowe nyiri ubwite nawe niye uzi icyo Imana ikoze ku buzima bwawe. Kandi umunsi uzabinjiramo muri uku kwezi uzayitangaza cy'Imana. Kandi uzashira izina ry'Imana. Kuko hari inyuma z'igihe uri gusengera Imana gusubiza cyane cyane yo umuryango wawe Uwiteka agira baragusubiza. Amen. Haleluya. Abantu bazamenya ko Uwiteka agira ashobora byose. Uwiteka agira barakurengera. Imana ishimwe hejuru. Amen. Zamuri icyubahiro. Baba ni Imana yacu. Kandi Imana ishoboye byose. Amen. Uyu mubyeyi Mama Bright, Mama Bright, Imana mu ijuru ibaho umwana wawe. Umwana wawe hari ibintu ubona yarenze azi kujya gushira igitondo. Hari ibintu yarenze bihora we uzikara ku gasanzwe cyangwa se amaguru asanzwe. Ariko ijuru namubwire ngo ibaho uwo mwana wawe amaguru. Ikindi kandi ibaho ubuzima bw'umwana wawe. Ikindi namubwire ngo ugende kubisubiza ngo witondere uwo mwana wawe. Amagambo yose akubwira avuye ku ijuru. Amen. Hari ikindi Imana rwose uzanisha n'amaso yawe. Haleluya. Yesu Imana icyubahiro. Imana yacu ni nziza. Imana yacu ishobora byose. Amina. Uriya mukobwa ufashe wavuga gatoya. Amen. Urumva ukimeze nk'uko waba umeze? Hari ikintu Imana y'ubushyira kuganye nanjye. Hariho ajya kubona mbona hariho ikintu ugigera mu rugo, hariho ikintu cyiza kikamera nk'aho kigukubise amaso yawe akamera nk'aho atari kureba. Ikintu cyiza kigahuma amaso. Wavuye ahatu gusengera ugera mu rugo wakize. Noneho ukinjira mu marembo igihu kiraza gipfuka amaso yawe unanirwa kureba. Imana iramubwire ngo uhereye aka kanya izi mbaraga zawe zibura umuryango wawe Imana y'ubujuru ikuyeho. Ikuyeho uramenya ko Iteka ashobora byose. Imana imazemo iseri mu mutwe wawe. Hari ikintu cy'iseri kiri mu bwonko bwawe Imana igiye kumaramo. Uzamenya ko Iteka nyine bashoboye byose. Imana y'ubujuru akurengera. Ikindi ni kubona wapfushije ubukwe n'urupfire mbere ariko wapfushije ubukwe rwose pe
yakurinze ibisazi, yakurinze ibisazi byakugezeho, yakurinze imisozi, yakurinze gucikamo kabiri mu nda yawe, yarakurinze irinda umutwaro gucikamo kabiri, wumva ngo igipande cyose cy'umutwe kigiye ari kwishyurira mubwira ngo n'amasigisigi mazemo, kuko uburozi yagambiriye kwica Imana ntiyamubona, weshaka muri iyi minsi ari kwishyurira kwimanye, jurira kwimanye, Imana kwishyurira kwimanye. Ikindi kubona abagize iyerekwa ubona mu nzozi icyo bita inzoka, inzoka nini urwana nayo paka uyicamo ibipande bipande, ndabona ibipande birana ubwira ngo warwanye na Satani uramunesha. Undi akasakala ni peshi, undi sini wamukonda kulijika
ati bahaye umugisha, ati bahaye imbaraga zo gukizwa neza, ati ndabakomeje cyane, ati nimba navuganaga namwe. Shalom shalom.